ndagusuhuje kandi nkwifurije kugira ibihe byiza none turi kwa makumyabiri na gatanu z'ukwezi kwa cumi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu iyi ni si mctv rwanda citizen media center tv ni umwanya w'amakuru amakuru yacu agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira e mu makumyabiri na gatatu ku kabiri tariki ya makumyabiri na kane ukwakira yerekanye intwaro zirimo n'izigezweho iheruka kwambura ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo faridec em makumyabiri na gatatu bombi barashinjanya kwica umusirikare w'umuryango afurika y'uburasirazuba no gukomeretsa benshi mu basiviri igisirikare cya kongo efridec ndetse na M23 rwabuze gica ibyo byose turaza kubikubwira ni mu gihe cyo minisitiri rutundura yatakakije cyane wazarendo aya makuru yose turaza kuyakubwira ku buryo burambuye turaza kuba turi kumwe n'uruganda rw'isaro uruganda rukora akawunga keza akawunga gasayi neza gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe aka kawunga kahawe icyemezo cy'ubuziranenge ni n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda standard Board niba wifuza kukarangura gutanga komande bahamagare kuri nimero zeru karindwi umunani umunani gatandatu gatandatu gatanda umunani ushobora kubasanga mu karere ka rurindo ni mu murenge wa Kisaro nkway ikaze ku buryo burambuye muri aya makuru tujye guhera kuri iyi nkuru ivuga ko mu makumyabiri na kabiri na gatatu ku wa kabiri tariki ya makumyabiri n'enye ukwakira ni ku munsi w'ejo hashize yerekanye yerekanye intwaro rwose zikomeye cyane iyo yamaze kuba yambura fide ni intwaro uyu mutwe wafatiye ku mirwano ikomeye wari uri kuyihuza n'ingabo za guverinoma ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo kuva ku itariki ya mbere ukwakira bibiri na makumyabiri na gatatu mu ntwaro uyu mutwe werekanye harimo izigezweho zisanzwe zikoreshwa n'umutwe w'abasirikare barinda perezida fulegisi antoine nshisekedi iz'umutwe w'abasirikare kabuhariwe uzwi nka Haibu ndetse n'iz'abamudahushya umuvugizi wa emu makumyabiri na gatatu mu bya gisirikare Major Willingoma yavuze ko abasirikare b'iyi mitwe yombi bari mu benshi em makumyabiri na gatatu imaze iminsi ihanganye nabo ibitandukanye n'ibyo repubulika iharaniya demokarasi ya kongo ivuga ko abarwana na emu makumyabiri na gatatu ari inyeshyamba zigize imitwe ya wazalendo majoro wiringoma yavuze ko hejuru y'ingabo za fidec m makumyabiri na gatatu inahanganye ku rugamba n'abarimo fdrr nyatura mayimayi ndetse n'abacancuro basanzwe bakorana wa na fidec mu mbunda uyu mutwe werekanye kandi harimo za mashini ndetse n'izindi mbunda ziremereye z'amoko atandukanye mu bikoresho em makumyabiri na gatatu yerekanye kandi harimo za drone ivuga ko fidc yifashishaga mu gukora akazi kayo k'ijoro ndetse n'ibikoresho byinshi by'itumanaho uyu mutwe uvuga ko ibyo werekanye ari nka gatonyanga mu nyanja kuko ngo ufite intwaro nyinshi wafashe ndetse n'amahanga y'imfungwa z'intambara zo mu mitwe itandukanye yafatiye ku rugamba majoro wiringoma yabwiye umuryango muzamahanga ko M23 igishaka ibiganiro na leta ya kongo gusa ashimangira ko mu gihe ingabo zayo zizaba zikomeje kwica abanyekongo uriya mutwe witeguye gukomeza kubarinda ndetse kandi nawo ngo witeguye kurwana kuri aba baturage mu rwego rwo kugira ngo abaturage bakomeze kumera neza ndetse ngo kuri M23 bakora ibishoboka byose ngo niubwicanyi babukora cyane ko o, ngo icyo bashaka ari umutekano n'imibereho myiza by'abaturage by'umwihariko abo mu bwoko bw'abatutsi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda hariya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo by'umwihariko kandi muri kivu y'amajyaruguru faidesemu makumyabiri na gatatu barashinjanya kwica umusirikare wa Yasi no gukomeretsa benshi igisirikare cya repubulika iharani ya demokarasi ya kongo fidc n'umutwe witwaje intwaro wa m makumyabiri na gatatu barashinjanya kwica umusirikare wari mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango wa afurika y'uburasirazuba muri gurupoma ya kibumba teritwari ya nyiragongo mu masaha y'igicamunsi cyo kuruyo wa makumyabiri ukwakira bibiri na gatatu nibwo humvikanye amakuru y'uko igisasu kiremereye cyaguye mu kigo cy'ingabo za kenya ziri mu butumwa bwa afurika y'uburasirazuba gikomeretsa abanyekongo benshi umuvugizi w'iki gisirikare mu ntara Kivu y'amajyaruguru na koroneri ngike kayiko girime mu itangazo yahaye abanyamakuru mu masaha y'umugoroba yatangaje ko ari mu makumyabiri na gatatu ariyo yashashe icyo gisasu na koroneri ngike yagize ati faridesi iramagana igisasu cya Muriki cyarashwe na emu makumyabiri na gatatu ndetse na aradiyafu kuri iyo makumyabiri na kane ukwakira kikica umusirikare w'amahoro mu ngabo z'akarere ka afurika y'uburasirazuba uyu musirikare yavuze ko iki gisasu cyarashwe mu gihe em makumyabiri yarasaga ku birindiro bya efiri muri kibumba kandi ngo em makumyabiri yakirashigamije gatatu yakirashe kukitirira ingabo za leta kugira ngo mubano wazo n'ingabo z'akarere uzambe ariko perezida wa em makumyabiri makum na gatatu beritarabisimwa mu butumwa yanyujije ku rubuga rwe rwa twitter kuri uyu wa makumyabiri kwakira yasobanuye ko fidc n'abafatanya n'abafatanyabikorwa bayo bateguje ko bazirukana ingabo za afurika y'uburasirazuba zizwi nka arf bamwe banazikangisha kuzigabaho ibitero bisimwa yagize ya ati leta ya kinshasa n'ihuriro ryayo byanenze izi amezi menshi ati bazinenze kudakora ndetse no kuturwanya kandi yayikangishije kuyirukana mu kuboza iri huriro ryakangishije kenshi kwica abasirikare b'uyu muryango perezida wa m makumyabiri yemeje ko ihuriro rya leta ya repubulika ya demokarasi ya kongo ari ryo ryarashiki igisasu ku ngabo z'akarere ati mu makumyabiri na gatatu nta nyungu n'impamvu yagira mu kurasi ingabo z'akarere nk'uko leta ya kongo ikincasa ibivuga ihuriro rya Kinshasa ryagabye igitero ku ngabo z'akarere ryica umusirikare wazo rikomeretsa izindi rigomba kwirengera iki gikorwa umuyobozi n'abavugizi ba emu makumyabiri na gatatu mu gitondo cyo kuri uyu wa makumyabiri na kane ukwakira bibiri na makumyabiri na gatatu basobanuye ko fidc n'abafatanyabikorwa bayo barimo fdrri wazarendo n'abacancuro aribo bagabye igitero mu bice igenzura muri kibumba bikaba byabaye intandaro y'imirwano yahabaye ndetse kuuruye wa makumyabiri na gatanu imirwano ikomeye yahuje em makumyabiri na gatatu ndetse n'iki gisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni imirwano ibaye ku nshuro ya makumyabiri na kane ni ukuvuga ni umunsi wa makumyabiri na kane w'intambara iriguza em makumyabiri na gatatu ndetse na gata efidc gusa kuri iyi nshuro urugamba ruri mu maboko ya emu makumyabiri na gatatu cyane ko iri kugaragaza imbaraga zidasanzwe ku rugamba benshi bari kwibaza bati igihe fides yaba itsinzwe uru rugamba rwa emu makumyabiri na gatatu ntibyaba ari igitangaza ibyo byose nibyo ugomba gukurikirana hano kuri cmctv rwanda nkwibutse ko ari amakuru tuba turi kumwe n'uruganda rw'isaru amakuru yacu reka tuyakomeze n'ubundi tukubwira ko minisitiri rutundura yatakagije wazarendo kuri uyu wa mbere ushize itariki ya makumyabiri n'eshatu kwakira minisitiri w'intebe wungirije akaba na minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa kongo kiristophe rutundura yabajijwe ikibazo kuri wazarendo itsinda ry'inyeshyamba zishyize hamwe mu kurwanya em makumyabiri na avuga ko batabuza abanyagihugu kurengera igihugu cyabo imbere y'inzobere mu itangazamakuru umuyobozi wa Diplomasi ya kongo yibukije ko kurengera ubusugire bw'igihugu iyo bubangamiwe ari inshingano yakumye kongo uwo ari we wese christophe rutundura yashimangiye agira ati indi ngingo y'ingenzi tugomba kumenya ni uko abaturage baza bakatubwira ko batumva bakingiwe tuzakomeza gushimangira umutekano ku bufatanye n'abaturage iyi niyo mpamvu hariho wazarendo kandi turabyitondera neza ntidushobora kwirengagiza ko dufite itegeko nshinga ritegeka buri wese muri twe kurengera repubulika leta ubusugire bw'igihugu abaturage n'amategeko ya repubulika ntabwo rero byemewe kunegura umunyekongo uhaguruka agafata intwaro akerekana ubutwari akarengera igihugu ntibishobora gusobanuka neza nta gihugu gikwiye izina ryacyo cyakora ukundi twebwe tugomba kubareka kuko bari kurwanira igihugu cyabo abakunda igihugu ntabwo ari imbaraga mbi kuri kurirutundura uvuga ko wazarendo bisobanura ngo ukunda igihugu mu mukiswayire ni ryo zina ryahawe uru rubyiruko ubu ruhurira mu turere twose two muri kivamajyaruguru kuvaho umutwaye mu makumyabiri na gatatu uwuriye inambara muri mutarama bibiri na makumyabiri na gatatu abangaba rero bakaba bafashwa na leta ndetse bakaba bahabwa ibikoresho by'ibanze mu rwego rwo kugira ngo barwanye emu makumyabiri na gatatu mu gihe leta ya kongo ishima ubutwari bw'izo nsoresore zigizeho azarendo ivugwa ko ivugwa ko zidakwiye gufatwa nabi umuryango w’abibumbye wo wagaragaje ko ufite ubwoba bwo kwiyongera kw'imitwe myinshi yitwaje intwaro ishobora guteza ihohotera rishya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni ikibazo gikomeye kuri m makumyabiri na gatatu yateje umutekano muke muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo gusa bakurikirana politike bya hafi ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo bakunze kugaragaza ko m makumyabiri atari ikibazo kongo ahubwo ikibazo ari leta ya kongo bwayo gusa kuri kongo bo ntabwo ariko babibona kubera ko binyuze kuri perezida w'iki gihugu furekisi Antoine ciseke di cirombo yakunze kugaragaza ko ikibazo cy'umutekano muke ubera muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ugirwamo uruhare ijana ku ijana na repubulika y'u rwanda ibintu repubulika y'u rwanda ariko nayo yakunze guhakana kenshi ikavuga ko ibibazo byose by'umwihariko ibijyanye na emu makumyabiri na gatatu repubulika yaranira demokarasi ya kumbwa ifite ubushobozi bwo kuba yabyikemurira ndetse kandi biciye mu mucyo nta n'umwe bitabaje ati ibyo kwitabaza amahanga rero no gushaka impamvu runaka byose ni ugukora amakosa leta y'u rwanda yakunze kugira inama kenshi furegisi andi wanshi kujya mu biganiro na emu makumyabiri na gatatu ndetse n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe cyane ko ngo ari bo bashobora kugira uruhare mu mutekano muke wo muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo amakuru yacu tuba turi kumwe n'uruganda rw'isaroni uruganda rukora akahunga keza gasa neza gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe aka kawunga kahawe icyemezo cy'ubuziranenge n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda sitandadi bodi niba wifuza kukarangura gutanga komande bahamagare kuri nimero zeru karindwi umunani umunani gatandatu gatanu cumi na kane gatandatu umunani ushobora kubasanga mu karere ka rurindo ni mu murenge wa kisaro ndagushimiye cyane